Yes, reka nongere mbahe ikaze kuri iyi channel. Hanyuma iyi ni Cedric Record Power TV, ni channel ibagezaho ibintu bitandukanye. Niyo mpamvu wowe uba ufunguye ikiganiro, jya ugerageza ukore subscribe, ubundi ukore ku kazogera, ubundi uze tubicayure ibintu bigende neza. Ngira ngo murabizi, ndabemera by'umwihariko abafana banjye, ndabakunda cyane, abankurikirana, abasupportinga, ndetse namwe mwandika muri comment mumbwira turi umuntu w'umugabo kabisa, nanjye ndabemera cyane aho muri hose. Uwiteka akomeze abane namwe. Uyu munsi rero ngiye kubabwira akantu gatoya mu bijyanye n'ubundi n'ibyo duhora dukora cyangwa se mu byo tuba turimo turabarebera hirya no hino, aho muri kubona neza ku bijyanye n'abantu akenshi baba bibaza cyangwa se uko iyi si iba ihagaze. Ngira ngo muba mubona ko ntabwo biba byoroshye, ariko kubera Imana byose birashoboka. Icya mbere ni ugutinyuka, kandi icya mbere ni ukumva ko uri umuntu w'umugabo kandi ushoboye. Rero ntihazagire umuntu azajya akumenyera, ntihakagire umuntu uzi ukubahuka, ahubwo wowe jya umwereka ko uri sérieux, hanyuma mu buryo bwo kugira ngo aho nawe uhagaze ube umeze neza kabisa, ushima Imana na Satani.